ubuyobozi buravuga ko bwaganiriye n'abaturage bukabasobanura impamvu yo kwimuka mu kumvikana. Nta bwumvikane bwigeze buhaba, baratubwiye ngo tujye mu nama ku murenge. Tugezeyo vice mayor atubwira ibintu bimeze nk'amatangazo, aya mazu ntabwo yashaka hano. Mwebwe mwabajije icyo umunsi ababwira atyo? Twebwe twaramubajije nta kintu ashaka kutwumva, kuko yavugaga ibintu bimeze nk'amatangazo gusa. Impamvu twabakomoreye hari ibikorwa byagombaga gukorwa kuri sebeya. Mu by'ukuri nari mbayeho nabi cyane, kubera ko niho nakuraga minerivara y'abana, inzara yari turi nabi. Aborozi akarambira abanyaze pe, murasaba ko uruganda rwa Nyagatare rw'amata n'amata barazibaga. Inka yaguraga ibihumbi 800 barayigura ibihumbi 100, umucuruzi yagera Nyarugogo akaguma gucuruza ku giciro gisanzwe. Noneho ngo bakavuga ngo baziguye ngo zigakira, ngo virusi ntabwo ibice ngo bishobora kugaruka. None se umuntu urwaye SIDA ko tutamwica? Ninde muntu wibuka umuntu witwaga Kabayiza? Niwe muntu wasohotse muri guverinoma ntiyagaruka vuba kubera ko yakoze ishyano rimutera umwaku. Baraho baratubwira ibintu bya teori, ubingisa abaturage baravuze induru wicaye mu nzu igeretse 7, impapuro kutwongereye ibigori ariko tumariye inka. Uherereye mu bice bigoye, ufite inkuru ariko kwicuzaho biragoye, tera inkunga mama wa Gasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu. Inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira. Nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 193 51. Ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana, tera inkunga mama wa Gasabo. Yego nshuti bakunzi, rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop. Munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Reveni, hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike. Muri Mike, ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nimero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana no mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi so Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 074 184 843 cyangwa se 078 45 88 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Ndabona nabonye Scovia kuri telefone. Waramutse neza Scovia? Waramutse Sam Rashadadi. Yego mwaramutse. Tumeze neza, makuru ahari natandukanye ajyanye n'ibyejo. Ngewe nk'umushaka kwivugiraho nakunze. Yendi mu bantu bagiye ahantu bitwa Imahoko. Imahoko. Hari hateye agahinda n'ubwoba. Usa nyine n'igihugu cyagize ibyago n'umuryango mugari. Ubwo twatse hari mu kwezi kwa gatanu. Mu matariki. Tariki eshatu. Karame tariki eshatu abantu 31 bose ku mugoroba umwe bahasiguze. Abo ni abo twashyinguye. Ariko mu buzima tugira ibintu bibiri byo dutunze natwe ubwacu. Abantu bangana batyo barapfuye, amazu bayakubiseho za towa ngira ngo mugenzi wacu ejo Eurade yari ariyo. Nge na Benjamin twigeze tugeraho, hariyo timu y'abayobozi benshi bahuriyeyo, bafande n'abaminisitiri. Byari ibintu biteye ubwoba nyine. Nyuma yaho ubwo bazakubwira n'abacuruzi bati mugaruka mu isantire. Ndabanye kabaye. Rero turagira ngo twumve, ubuyobozi buravuga ko bwaganiriye n'abaturage bukabasobanura impamvu yo kwimuka mu kumvikana. Ubwo bwumvikane bwanyu n'ubuyobozi bw'akarere bwabaye bute bwabereye? Nta bwumvikane bwigeze buhaba. Vice mayor ariwe buno witwa mayor yaraje, baratubwiye ngo tujye mu nama ku murenge abanyiri mazu tujyayo. Tugezeyo atubwira ibintu bimeze nk'amatangazo, atubwira ko mu minsi 15 nta muntu ugomba kuba ari muri aya mazu. Ntabwo rero twigeze tubijyaho inama ngo tuganire
yatubwiye ko twebwe muri metro 50 tugomba kuva hano muri kano mazu nta kintu tubashije kubaza nta naho tugomba kwerekeza muri make ni gucyo byagenze none se ntabwo ababwira ati hano muzahava ibyangombwa by'ubutaka mu bigumane wenda muzahubaka ibi byemera kubana n'amazi nyina arababwira gusa ngo mugiye yaratubwiye ngo nituhave gusa aya mazu ntago yashaka hano mwebwe mwabajije iki umunsi ababwira ati twebwe twaramubajije nta kintu ashaka kutwumva kuko yavugaga ibintu meze nk'amatangazo gusa ubaje n'abantu bari muri iyo nama nta muntu wamubwiraga ikibazo amubaza icyo amubwiraga amubwira ngo aha nta mazu twashaka mu minsi 15 atubwire ngo byagenda gukena gucya gucana gucya ngo atwereke inzira ikibazo ashaka kumye gukemukamo amazi yatembeye hangaha nayaciye hangaha ariko nubwo yahaciye ona kwiyinzu bayifotore ino nzu yegeranye n'ahama naho inani amazi yanyuze n'amazi yanyuze reba inzira hagaze n'inzima ahandi hose ntahantu hageze hagwa kubera imvura yatembeye hangaha mu bacuruzi kandi naho urabona ko bigaragara kandi murabibona none ahantu mu kiribata ahantu imvura yatembeye ikica abantu amazi akagwa murundo ahako bo bamemereye ngo metero 10 abari nkijya metero 10 bo ngo nibature babemo twebwe ahangaha santa yamaka ko mu bucuruzi nta muntu nanzu yaguye nta muntu uhaguye nta n'umuntu unaharara noneho tucyuza imyaka tugataha tukagira iwacu aho turara none abaturage ko barengera abaturage ngo ubuzima bwabo ngo ntibazapfe ngo bitwe n'ibiza kuko iyo baretse ngo baturaho ngaho kandi hari n'amazu yaguye none bagapfa bakaba baretsemo twereke ko batadufunga none uratekereza impamvu ituma bashobora kuba bavuga ngo musenye mwimuka ari iyihe nyine byatwibeye rwose byaducanze twe nta muntu waguye ahangaha nanzu yahaguye hari umusanzu w'ubucuruzi amahugu aho abantu bapfe ntaramukiri bata njye kwa kamera muharebe niho abantu bapfuye amazi aragwa kandi minaga k'amazu yaguye yashize none bo baje barapima metero 10 bamaze gupima metero 10 abarihiga yazo babaretsemo ngo ntibabemo kandi ariyo bashaka kurengera umunyarwa umuntu ngo aticwa n'ibiza twebwe ahangana turara mwama mbutike yacu araramo imyaka ibicuruzwa nyo biraramo byo nyine tugataha nta n'amazi anahagera mpamvu twe twarengana bigeze ngo kubera iki bavuge dukoze tugakora dufite ikibazo ahangaha na leta twebwe wenda ubuhanga bw'ibyuma baze kubafasha twumve Arubeli Murasa ni minisitiri muri Minema. Okay, uko twabisobanuye impamvu twabakomoreye nta nubwo ashize igihe kinini nubwo ashize umwaka urenga nuko hari ibikorwa byagombaga gukorwa na nicyo kibazo mwabajije mbere y'uko tubakomorera ibikorwa rero byarakozwe birumvikana ko mu bikorwa by'ubutabazi ntabwo ari abangaba bonyine twarebaga abangana uko bari bafite amazu y'ubucuruzi kandi ari mu nkengero y'umugezi wa Sebeya ubwo rero hagomba kureba basubiye gucuruza nta nubwo ari ikibazo cy'amazu gusa n'abantu bagomba kuza muri ubwo muri ayo mazu baje kugura ibintu hari n'abantu wenda bashobora no kuharara barinda ibyo bintu ibyo rero twagomba kureba niba nta bibazo bihari ibibazo rero byakemutse cya mbere ni urugomero rwubatswe kuri Sebeya rushobora gukumira amazi ntaze ari menshi iyo aje ari menshi ayo mazi arafatwa none akagenda ayarekura buhoro buhoro ikindi niba mugiye muweza kureba neza mu nkengero ya Sebeya hagiye hubakwa ibikuta bituma amazi atarenga akajya mu mazu y'abaturage cyangwa se hirya no hino noneho n'ahandi twagiye twagura Sebeya ibyo byose rero twagiye tubikora birumvikana ntabwo ari Minema yonyine yagiye bikora yagiye ifatanya n'abandi minisita yamwaduha picture yaho igihugu kigeze kiri respondinga ku byangijwe n'ibiza umwaka ushize muri rusange tutibanze kuri akarere gusa birumvikana nabikomojeho abangaba asa nk'ari bo ba nyuma mu bo twagiye dusubiza ibibazo byabo aho tugeze mu kwitegura cyangwa se kugabanya ubukana bw'ibiza mwahera nko mu gihe gishize cyabaye haguye imvura nyinshi kuva mu kwezi kwa cyenda kugeza mu kwa gatanu hagati ariko mugiye kureba neza ntago byashakuje cyane kimwe n'umwaka ushize kubera iki si uko tudahuye n'ibibazo byinshi kuko habayemo inkangu nyinshi n'imigezi yashobora kuzura n'isebe yashobora kuzura ariko ruriya rugomero rwaradufashije icyo twakoze hari abaturage bari batuye mu manegeka twagiye tubimura mbere y'uko bahura n'ibibazo ibyo rero byatumye
nibura tutapfusha abantu benshi ibindi twakoze nuko nk'abatishoboye iyo wamwimuraga wagombaga no kumukodeshereza aho agomba kuba ku buryo nk'ubu ngubu dufite nk'abantu barenze 5,000 twishyura ubukode bwa buri kwezi muri aya mezi ashize ariko bamwe muri bo bazasubira aho bari batuye kuko twabimuye mbere yuko imvura igwa yo mu kwa gatatu kugeza mu kwa gatanu ibyo byose ni ibikorwa byagiye bikorwa bigatuma tudahura n'ibibazo byinshi cyane cyane ko dushyira imbere ubuzima bw'abaturage mugiye kureba neza no mu karere kacu hose hajya aba ibibazo kandi ugasanga bapfushe abantu benshi ariko mu Rwanda niwe tubafushe abantu benshi amazu y'ubucuruzi mwasubije uyu munsi wenda abantu bajye kujya gukoreramo ngo agike mu Rwanda ukurikije raporo baduhaye harimo imiryango irenze 160 cyangwa se 80 ni imiryango myinshi ariko banyirayo umwe ashobora kugira imiryango 4-5 ku buryo amazu wenda ashobora kuba ari munsi ya 50-60 ariko afite imiryango myinshi utuye mu murenge wa Kanama hanyuma nawe nibe bikorwa byawe n'amazu yawe ngaho bari barahafunze amazu yanjye nawe mfite imiryango 7 iyo yose yari yarafunzwe ubwo nari naratanzeho na metero za 7 hanyuma wari ubayeho ute mama tubwire mu by'ukuri nari mbayeho nabi cyane kubera ko niho nakuraga minerivara y'abana kandi mfite n'abana b'imfubyi ndera ubwo byo byose byarahagaze inzara yari turi nabi ariko numvise mubuze igikorwa cyane ngo barahafunguye nahesheje imana icyubahiro nishimye cyane nta mafaranga ya banki wari ufite wenda yari bakwishyuzaga kugira ngo bakaba amazungu byarakugoye nta madeni nari mfite hari icyo ubu ugiye gukora ikintu nagiye gukurikira iki ubu ngubu ubwo bafunguye turasubizaho ibikorwa by'ubucuruzi ahasanurutse inyuma twongera tuhasane no kubungabunga sebeya yacu nta kibazo dufite abo bana wareraga mu by'ukuri bigaga bate nuko numva nyine wabareraga ku kintu cyose ubwo nakomeje kwiyaranja kugurisha udutungo n'imirima nari nagurishije niho nakuraga menerivara naho ibintu byari byankomeranye cyane murakoze cyane mama ni ibiza byabaye ubuyobozi burasuzuma twakomeje kenshi mu binyamakuru mu nkuru zacu zitandukanye tubaza ngo amaherezo y'izi nzu nayahe amaherezo y'izi nzu nayahe ariko ko abaturage babyinaga urungikira gushimye wa mana we kubabongeye bakabona amazu yabo ariko nanone ubuyobozi bwa bwarabanje bugasuzuma bukareba ibikorwa remezo bihari niba bitazashyira abaturage mu kaga wenda haraza no kuha andi mabwiriza baraza kubereka nabo ku nzu zabo ibyo bagomba kubaka niba ari amazi kuyashakira inzira asohoka ku nzu zabo mu buryo budateza ibyago byanga bikunda hari amabwiriza bari bubaye ariko kuba babemereye kongera gukora ni ibyishimo mu by'ukuri njyewe ni ngombwa umwanya zanjye wo gusura aba baturage nabasuye barira batakamba biteye ubwoba ningira amahirwe rero nzasubirayo kubasura noneho batubwire ibyo bagiye gukora ibyo basabwa byanga bikunda hari ibyo bahombye ariko ntabwo bahombye buri kuba noneho basubiye mu mazu yabo ikindi bakaba bataragize bakaba inzu zabo batari bazishenye ngo basuzume urabona iyo biba nka kwa kundi umuntu wese bavuga bati ibi ni icyo turimo bisenyere nk'ibi za kumwe bakabisenya bamara gusuzuma bagasanga abantu bahatura bamaze kubirambika nyuma yabo terime yacu umuntu abona ibintu yananirwa kubikora agatanga amabwiriza yo kuba babifunga atitaye kumenya ngo afungiranye n'iki ni n'ikibazo gihari kuri Rwanda Reveni cyo gufunga aho Rwanda Reveni zigasanga ufite amande bishyuye y'umusoro aho kugira ngo iguhe igihe ntarengwa kubwira uti rero dusanze ufite amande tuguhaye igihe cy'amezi 2 niko itegeko rivuga uba umaze kwishyura ahubwo irafunga
none iyi maze ubaza gufunga iduka umucuruzi ari gukurema amafaranga kandi ugasigara umwishyuza ikindi ugiye gukora niki ushigaje kuvuga ngo uva ku isoko utaha ntakindi ibyo rega bari kubihuza kera yemeza ko niba umuntu yakoze amakosa amategeko hari ibyo ateganya uburyo akosorwa ariko mwe mu itegeko rya Rwanda Revenue harimo ko utatangiye umusoro ku gihe igihano cya mbere ari ugufunga ntabwo iyo mitekerezo ishingiye ku bucuruzi ishingiye ku guhombya abantu no kwambura ibyo bita kunyaga pe mu kinyarwanda cyiza niba tuvuga ikinyarwanda kunyaga sibyo ko minagiri inyuranyaga borozi kera iwapfaga Skove hita ubihuza na kera Hello? Mu minsi ishize mu minsi ya kera ibi bigo bibiri bigifatanye ndavuga rege na wasake bikitwa reko rwasco wajyaga midendi ry'amazi bagakupa n'umuriro bagakupiramo n'umuriro n'umuriro bagahita bagakupa wajyaga muri iki wajyaga ubujya midendi ry'amazi bagakupana n'umuriro nakubwiraga nti nkuko nkuvuze Rwanda Revenue zigafunga nta nyine nta ki nyine mvuza bagahita bafunga ngaho rekano ngire mwakire yego narindi mvuga iyo terime yavuye kuba ngo bamukupiye amazi n'umuriro yee bamukupiye amazi n'umuriro wabagura imigende ry'amazi pa bakabikupa byose hari ibintu bikwiye guhinduka niba umucuruzi afite umwenda ntiburebe icy'itegeko riteganya mushake ibyo atunze biwishyure ariko kuza gukinga iduka ntabwo ufite sipiriti ntabwo ufite umwuka w'ubucuruzi nk'ubungubu abantu mu Mutara aborozi nakankoresha ijambo ry'iki kinyarwanda ryuzuye akababwira abanyaze pe kubera ko muranyumva turakumva kubera ko umuntu afite inka 80 basanzemo inka wenda icumi zirwaye uburenge agiye gusuzuma niba koko indwara y'uburenge ni indwara ifata inka mu binono kandi nk'imwe yarwaye iziraho zose zafatwa kubera ko zose zirakandagira zirashokana zijyana kurisha ibyo bita guseduka sinzi uko babyita mu kinyarwanda cyeruye niba ari icyo nta n'umwe ushobora kubirobanura bagafata inka 80 imbyeyi n'izazo ishingi n'ibimasa bakavuga bati izi nka zigiye ku isoko ibyo bikaba ishimeya veterineri umucuruzi umukozi wa rabo bakamanukana umuguzi akazana n'amafuso bahagera inka yaguraga miliyoni za nka nziza muzi zenda kuba nk'inzungu umucuruzi agatanga 200,000 ate se inka kipimirwa ku biro nk'ipimirwa ku jisho si ubwo kuba bavuga ko irwaye inyuma ntabahitamo afite neza ubundi uwitwa Solange muri rabu yarabinshubije mu buryo bw'ikinyarwanda cyiza ariko uravuga ngo abacuruzi bari bishakira abakiriya ngo ariko bakabigira bwawe ariko ayo mahirwe ntabwo uturere twayabahaye ntayo twabahaye abantu barimo baranyagwa umuntu yari atunze inka agasigara nta gicaniro afite noneho ngo bakavuga ngo bazivuye ngo zigakira ngo virusi ntabwo ibipfuye ngo bishobora kugaruka none se umuntu urwaye sida ko tutamwica woya wiseke ibintu umuntu urwaye sida ko tutamwica birababaje rwose akabigaseka nk'akeza pe umuntu urwaye ufite virusi ya sida ko tutamwica ufite kanseri ko tutamwica turamuvura baragerageza bakamuha imiti bakamugira inama yo kutanduza n'umworozi wapfa kuvugira ati inka zawe turazishyiramo kantono uzivure igihe kingana n'icya tujye dukomeza dusuzume kugeza keretse niba batubwiye ngo iyo virusi iyo igeze mu nka ntishobora kuva ariko bavuga ko nyine ngo itavamo none se virusi itera sida ko itava mu muntu twarabishe ubu nta kintu bamariye igihugu abantu bafite virusi babahaye imiti igabanya ubukana umuntu ntiyarwara sida agumana virusi niba n'uburenge rero hari nk'ibarwaye iyo ngiyo
niba yivuze iyo abona kumuha bitagikunda niba yibaze koko ariko iyo abasha kuvurwa nivurwe ikire kurwara burenge sigarane virusi y'uburenge ubicyo bisobanura ibi barimo bakora kubana isho ryose bakarirangiza n'ubunebwe bwo kubasha kuvura no kwiza inshingano zo gukurikirana asanga ari no guha isoko bene gushaka inka ahubwo barabashyiriramo n'akantu ko kubatunga ahubwo no bene n'ubagiro batanze komisi ya hari amabagiro rega hari nibagiro rikeneye n'inka ryarya nizaye ribanga ngo 300 ku munsi rya ni sisa ya ni rya na gatarase oya rya hano gurutya ko batazi ikihabagira se ntese ko nabonye ahubwo nabonye na wa muyobozi wagiye muri oni muri unika yaravuze ko rwose ngo nigiye gufasha Rwanda kongera kuri ingufu oya reka mbabwire mwebwe murabaga inka murashaka ko urugana rwa Nyagatare rw'amata n'amata ibintu bintu ntabwo ari iby'i Rwanda ntabwo ari iby'i Rwanda pe ninde muntu wibuka umuntu witwaga Kabayiza minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi yakoze ishyano urumva niwe muntu wasohotse muri guverinoma ntiyagaruka vuba kubera ko yakoze ishyano rimutera umwaku mutera umwaku aragenda kandi ngira ngo abadive ntibazi gusenga birukana dayimoni byamuteye umwaku ku buryo atagarutse muri guverinoma avuye kuri uwo mwanya yafataga amata ngo inka zarwaye uburenge akayabogora muri kaburimbo kamuhesha ijambo yakoreshaga akayemena akayamena akayuguza umuhanda ngo bayafashe ava muri zone irimo uburenge urumva inka zirashira ishira ngo ababyeyi bararira ku musozi izindi arazibaga ndabyibuka za bibisi zakoraga izo nkuru ibintu biracika twamwamuruweho na perezida wa repubulika nibwo bahagaritse kubaga inka bahagarika kumena amapfa nibuka umugabo witwa Gasebo Rikoko baramunyaze banyaga n'umutavu batwaye ngo yakiri inka ngo ivuye ibugane ngo ifite uburenge batwara ishya ryose abasaza bari batuye iyo misozi yose baravuga bati ntukanyagwe mu gihugu baratabara bamaze gutwara izo Kabayiza yazijyanye abaturage icyo bakoze babyutse buri umwe ashorera inka niyayo bajya kwaka bayishyiriye Sebuli Koko ngo atazabura igicaniro nonese ubwo umujyi kuri rabu iri ku rwego rwo kutabasha kuvura inka igafata icyemezo cy'uko umuntu wari utunze inka 80 asigara ari ku rutonde rw'abantu leta izahagira inka iri nivugiye iki mbivuze nkurikije akwiye kubaho gusuzuma kuko umugabo ko abaturage bari bari mu mazi babakuyemo rwose wa mugani wa perezida ati ubundi uwo utura mu mazi babashakira amazu barabatuza batarayabona baracyabakondesheje iyo ni inzira ndende ko ntabwo ari ikintu cyabamo guhumbya aba batuzi nabo bati muze tugire ibyo dusuzuma barabisuzuma babona ibintu biri ku murongo bikeneye ko abayobozi bajya gusuzuma inka zirimo kubagwa iburasirazuba ikibazo barazibaga inka yaguraga 180 barayigura 100 n'ubundi umucuruzi yagera Nyabugogo akaguma gucuruka ku giciro gisanzwe ibyo rero ni ukuhemukira aborozi uri mu nyungu zirimo aho ni abanyababagiro n'abo bayobozi arangije uwitwa Solange uwo muri rabu yarasubizaga kuri twita nayo nabibajije arangije avuga ngo virusi y'uburenge ngo ntabwo ifata abantu ko namazaga kumva ko zivuye mu kazi gaburira abantu ngo ifata inyamaswa zigira ibinono ngo ni nk'ihene intama n'ibindi ngo ariko ngo mu rwego rwo kwirinda kubukwirakwiza ngo ibyo binono ni n'umutwe ngo veterineri ngo babitwara muza ahantu bashyingura ibyo bintu ngo ntabwo byemerewe gucuruzwa baraho baratubwira ibintu bya teori nk'ukuntu batubwira ngo Mose ageze ku nyanja ngo arambike inkoni mu nyanja iratandukana barambuye tugomba kubyemera ibyo ntabwo mbyemeye nyine mubyemeye ariko nyine sindi mu babyemeye ibi bintu leta ikwiye kubireba ubingi se abaturage baraguze induru wicaye mu nzu igeretse 7 ufata ni kure impapuro kutwongereye ibigori ariko utumariye inka
Ikindi yavugaga ikintu cyiza avuga ati ninde wabwiye ko kuhira imyaka bikwiye ko ari ari proje ikorwa na leta n'abashoramari ni muyikore mujye mwishyuza abaturage yego ariko imyaka mwavuye indwara zose umunaniwe kuvura uburenge kugeza ubwo wari umworozi agiye kumutinda wananiwe ko kwisi hari uburenge gusa handi bigenda bite tugira ubudasa ko twafashwe na covid bari bayirwaye mwarabishe ntiyanduraga cyaranduraga none se yica abantu gake niyisha abaprofesori n'abadogiteri ko kwica gato mu kwanza yifite ariko inyirwaye ikirenge ikinono ngewe na kuvi wacu izo nka zirwara bakazivura inka zitashize kandi none bazivuza iki miti bahiye zone bamugani ubwo buvuzi bwaraci aho bwaciwe bwaraciwe uwo yabemeza iyo bamenye ko inyirwaye yarayivurira mbere icyo cyo wenda kuko ibyo bavuga virusi ntabwo yashiraga kandi mu gihe cy'izuba hari indwara zifata inka harimo n'uburenge n'abantu icyo gihe bafungaga ibyo bitaga ibikomera amasoko y'inka ariko inka barazimaze ibintu biracitse abayobozi bose baricaye ngo barabona ngo rabu yaravuze ngo uburenge ntibukira none se uko mutafashe imihoro ngo muteme insina zose muzirambike muteme ibiti by'imyembe byose mubirimbure ko twari twagize uburwayi ntibabuvuye se n'abonye ab'imyembe batangiye kuvuga ko yakize yaragarutse none se kuki mutari mwarimbuye ibiti inka nizo mwabonye mutwika amakara ngo ajye muri iryo soko amakara y'imyembe se na insina ayo ni amakara njyewe mfite ahantu ngiye ngiye kwirebera abacungagereza bakabasinga sha wumve ubutumwa bari bubahe niba bujyanye no gukemura ikibazo cy'icyuho cyajemo na buri muri bumwe mu kandi harimo umushyitsi mwiza mukuru reka nze ndebe nze numva ibiberayo nibyo ngiye kujyayo urumva turebere ya gereza y'ibanga barayibona tese kambure urimo urantuma ibintu bambwiye ko ntari buvugeho irirwe neza aturebere nyine yagereza arebe icyo rwo ntukarebe gereza utambike nk'ugiye kwihagarika ntabwo byakwemera ntahantu hamwe hari fisi n'abandi barimo ntabwo yabibona niyo baba barimo ubwo se banaburamo amakosa abantu bose bari uzi ikintu gihari ahora amakosa bagende birebere pasawuti bareba abantu bakora karasisi bagaruka batashye nta kindi ibyo bindi nibajya kubijyamo barasera na Tereza kandi Tereza ngaya nguko